Abatagatifu duhimbaza tariki ya 24 Nyakanga, hari Mutagatifu Christina. Iri zina Christina rikaba rifite n'andi mazina arikomokaho, harimo nka Chris, Christel, Krista, Christiane na Christilene. Duhimbaza kandi Mutagatifu Baudouin na Mutagatifu Boris na Glebe. Muri uyu mwanya tugiye kuvuga ku byaranze Mutagatifu Christina duhimbaza none tariki ya 24 Nyakanga. Christina yavukiye ahantu hitwa Bristem hafi y'umujyi wa Saint-Tron mu Bubiligi, avuka mu mwaka w'1150. Christine azwiho ibintu byinshi bitangaje byaranze ubuzima bwe, harimo nk'ibyo yeretswe cyangwa uburyo yazutse bari bagiye kumushyingura, nuko bari mu kiliziya agahaguruka akagenda. Christina avuka mu muryango uciye bugufi. Akiri muto ku myaka 15 yaje gupfusha ababyeyi be bombi. Agize imyaka 20 aza gufatwa n'indwara ikomeye cyane, araremba ndetse bakeka ko yapfuye. Ubwo bari bari mu mihango yo kumusezeraho bwa nyuma bari mu kiliziya, arahaguruka aragenda, bitangaza abari aho bose babonye icyo gitangaza. Nyuma yaje kwicara arabasobanurira ko yahagurutse kubera ko atarakibasha kwihanganira umwuka w'ibyaha by'abari bamukikije, muko bamubaza uko byari bimeze kuri we mu gihe bo bari bazi ko yapfuye. Christina yasobanuye neza icyo yabonye. Avuga ko yamenye neza icyo ari cyo ijuru, umuriro ndetse na purgatori. Yakomeje agira ati, ubwo roho yanjye yari imaze gutandukana n'umubiri, yakiriwe n'abamarayika bayijyana ahantu hijimye kandi hari roho nyinshi zibabaye kandi nazo zijimye. Nabonyemo benshi nari nzi bari bababaye, numva ndanjye ndababaye kandi ndababariye, nuko mbaza baba bamarayika bari bantwaye nti aha niho mu muriro, ariko baransubiza ngo aha ni muri purgatori. Abo bamarayika barinzi barakomeje bamujyana noneho mu muriro, naho asangamo bamwe mu bo yarazi. Nyuma yaho ajyanwa no mu ijuru, bamugeza ku ntebe y'ikuzo y'Imana, aho noneho yumvaga aguwe neza afite n'akanyamuneza, nuko abwirwa amagambo akomeye. Ayo magambo yabwiwe aragira ati, mu by'ukuri mukobwa wanjye nkunda, umunsi umwe uzabana nanjye, ariko noneho nguhaye umwanya nguhitemo, ari ugusigarana nanjye ubungubu cyangwa gusubira ku isi gukora ubutumwa bw'urukundo ndetse no kwibabaza. Ayo magambo arakomeza agira ati, kugira ngo ubashe gusabira no gukiza roho ziri mu purgatori wabonye ukazigirira impuhwe, ugomba gusubira ku isi
ukahababarira nk'impongano yazo. Uzahura n'ibibazo byinshi kandi bikomeye, ariko ntibizaguhitana. Kandi noneho ntuzafasha gusa abapfuye, ahubwo uzabera urugero n'abakiriho, kandi imibabaro yawe izafasha abanyabyaha kwisubiraho no kwitandukanya n'ibibi. Nyuma yabyo uzagaruka hano uhemberwe ubwo butumwa uzaba usohoje. Christina amaze kumva ibyo kandi akaba yari yahawe n'amahitamo, yararebye asanga ahisemo kuhaguma, yaba yikunze we wenyine kandi akikiza we wenyine. Nuko areba roho nyinshi yakiza aramutse yemeye ubwo butumwa, maze atazuyaje ahitamo kugaruka ku isi, nuko ahita azuka gutyo. Christine yavuze ko icyari kimugariye ku isi ari ugukiza abapfuye no guhindura abanyabyaha, bityo nta muntu ugomba gutangazwa n'ibikorwa byo kwibabaza agiye gukora, ndetse n'ubuzima agiye kubaho guhera ubwo, kuko buzaba butandukanye n'ubwo yabagaho mbere. Guhera ubwo yegukira kwibabaza ahongerera roho z'abapfuye. Christine yatangiye kubaho ubuzima bujyanye n'ubutumwa bwari bumuzanye ku isi, aribabaza bikomeye, asabira abapfuye, atakambira impuhwe z'Imana, kandi benshi bamufatiraho n'urugero bakurikije ubutumwa yabahaga, ndetse n'ibyo yari yareretswe byo mu ijuru muri purgatori ndetse no mu muriro. Abantu benshi bagarukira Imana, bareka ibyaha byabo, batinya kuzajya mu muriro n'ibyo Christina yababwiraga. Christina nubwo yababazwaga n'ibigeragezo ndetse ni kwibabaza, ntago byamutwaraga ubuzima bwe nk'uko iryo jwi ryari ryarabimusezeranyije. Ahubwo nyuma yaje gupfa urupfu rusanzwe, agwa muri monasteri yabagamo ya Saint Catherine yo mu mujyi wa Centro, apfa ku itariki ya 24 Nyakanga umwaka w'2024, afite imyaka 74 y'amavuko. Abitwa ba Christina, Chris, Christelle, Krista, Christiane, Chrislaine, Baudouin, Boris na Greb, bose bagire umunsi mwiza.